narakunze Element nta kibazo rwose nje anyemereye akambwira ati rwose ti kamereza nje namuha tukabyarana umwana apana kumuha gusa ye tukabyarana umwana kose byanshimisha cyane nenda abyara umwana usari ikibazo nese ko umukunda kumuhari ikibazo kirimo nje ndamukunda cyane namuha nakoze kugira ngo nzagere muri Kigali twe twahura ko nabigerageje inshuro nyinshi guhura nawe biranga ariko navuga twa bisa kose kwinshuro ubu uragenda umubonye ewana nagusubira mu cyano naramubona Element gusa nta wundi wa kare ni Element se kiretse nje anambye ati rwose dukorana ubukwe rwose banza nawe ngeze mu ijuru napfuye kibazo Imana nibibona ko nakunze Element bakanyica nta kibazo nzapfa ariko nzaba naramubonye twarabonanye ako bazamba bariye bazanyica uko byibura twabyaranye umwana nzamusige bavuga two bisa kose Josiane yabyaranye na Ere amushege abo bamukunda bamwihorere kuko ntago ari ibintu byahiti ko nge ndamukunda urumva kuba naturuka icyangugo Inyamasheke nkaza nawe nsobanukiye muri Kigali cyane ku buryo nshaka hiti nge ndamukunda cyane nta kindi nifuza nge ndamushaka ko tubonana nanjye akanyemerera nyine akangira umukunzi ko ndamukunda nyine tugakundana no se ntago byumva akaba yangira n'umugore twemeye ko turibanze tukabibwira abanyarwanda bakaduha n'ibitekerezo ubundi tukamugushakira koko mugahura.